Mihigo ni itorero ry'abagize inzego z'urubyiruko guhera ku murenge kugeza ku rwego rw'igihugu ryabereye ku kigo cy'ubutore cya Nkumba mu karere ka Burera kuva tariki ya 26 Ukwakira kugeza ku ya 18 Ugushyingo umwaka wa 2014 ryitabirwa n'intore z'inkomeza mihigo zisaga 800. Iri torero ryari rifite insanganyamatsiko igira iti twahisemo kuba umusingi w'iterambere. Ryateguwe na Minisiteri y'Urubyiruko n'Ikoranabuhanga ifatanije na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, Minisiteri y'Ingabo, Komisiyo y'Igihugu y'Itorero, Inama y'Igihugu y'Urubyiruko ndetse na Polisi y'Igihugu. Ubwo binjiraga mu kigo cy'ubutore cya Nkumba berekanaga ko biteguye kwiga byinshi hagamijwe kumenya uruhare rwabo mu guteza imbere igihugu. Ikigamijwe muri iri torero akaba ari ugutoza urubyiruko gukoresha neza ibyo rufite niyo byaba ari bike, gukorera ku gihe, kwiga uburyo bwo kuzuza inshingano rufite, gukunda igihugu ndetse no kubaka ubunyarwanda bushingiye ku ndangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda byarangaga abanyarwanda bo hambere. Muri iri torero kandi urubyiruko rwiyemeje kuba intore aho kwitwa abajene, bityo bahitamo kwitwa izina inkomezamihigo. Vizio yacu cyangwa igihugu kiduteze hiki ndashaka umpe ibitekerezo. Turashaka kwita izina mu bitekerezo twari tuganire twebwe turagandaye icyerekezo cyacu ni iki, igihugu kiduteze hiki. Muranyumva intore? Intore mukomeze mwishakishe turi bandi hanyuma tuze kubiganira nyuma y'amasibo. Murakoze. Iri torero ryibanze ku buryo bw'imitoreze y'intore butanu harimo ibiganiro mbwirwaruhame aribwo buryo bwo gutongera, imyitozo ngororamubiri, kwiyereka, imikoro ngiro, gutarama no guhiga. Abatanze ibiganiro beretse intore uko zarushaho kwimakaza indangagaciro nyarwanda. Umuyobozi mukuru wa Polisi y'u Rwanda IGP Emmanuel Gasana yasabye urubyiruko kwihangana kugira ngo rurusheho kugera kuri byinshi, byibura bakamenya ko mbere yo kunanirwa hasigaye undi munota. Komanda ni wa umuntu ushobora kwihangana ni urundi munota apa umuntu ni umuji biga gukomerera kandi kwihangana gukomerera. So alimufwa ihangane kwimba kakiba kakume ihangane kuri munota na uko mutum na nuru kwashira kanuji wala kuma mushi ihangane habib karasada kabwan ihangane ihangane bayo wana kuri kusaje uko ihangane kuri munota kuri munota ne kuri munota ne kuri munota ne mama mukara kibare kisa ihangane nibura undi. Umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda Honorable Cecile murumuna wabo yeretse intore uko zafata iya mbere mu kwesa imihigo zahize. Ngo turi muri iki kiganiro tugihuze na tuvuge ngo umuco wa tutarize itwaba twakataje akanyi tugitangira intego yo kwiha agaciro
ira mutigiza hitakarira ntabwo ibintu byose byahagarara n'ibereze mu kirere ariko impore ziri hano tugafatanye ubufatanye mwavuze bwa gatatu turamutse tubona ko ubufatanye bwacu butakaye uriko bugenda bucikamo tutangiye kwabanga banya kugenda akanigi kacu ntitwahaguruka. Nanone kandi inkomezamihigo zigishijwe uburyo bwo kwizigamira hakoreshejwe bike bihari aho babwiwe ko badakwiye kuzigama ari uko hari ibisigaye. Ibyo nagomba gukonsuminga uyu munsi nkihangana gato kugira ngo nzabe kuri level yindi mu myaka iri imbere kandi mu buryo buri sustainable. Sibyo? Now ikindi concept irimo nuko ubundi ngira ngo mu kiganiro cya mbere twabyumvise bisaba planning bikabana bigasaba nibyo yatubwiye byitwa change management. Change management buriya DG iyo uyubwiye abajene ngo change management ubaba yumva oya ngo buriya mbaye nka ministry ngo na changing management. You can't change management wamaze kuba muri position ya management. Ugomba you need to start changing your old management uburyo wijera wenyine. Mu minsi bamaze batozwa banagize umwanya wo gukora imyitozo ngororangingo kugira ngo barusheho kugira ubuzima buzira umuze. Mbere yo gukora imyitozo itandukanye babanza gupimwa ngo harebe uko ubuzima bwabo buhagaze. Si imyitozo ngororamubiri gusa kuko banagize umwanya wo kwiyereka mu kurushaho kwiga uko bakorera hamwe kandi bakaniga gukora badasobanye. Inkomezamihigo zanagize umwanya wo gukora imikoro ngiro mu rwego rwo kunguka ubumenyi bwisumbuye no kumenya uko bajya bafata ibyemezo vuba, aho iyo mikoro ngiro yabaga ikubiyemo inyigisho nyinshi zijyanye n'imirimo yabo ya buri munsi. Banagize kandi umwanya wo gutarama mu kwerekana byinshi ku muco nyarwanda, berekana uko igitaramo cyakomeza kuba igicumbi cyo gusigasira umuco. Kurushaho kunoza ibyo batojwe, intore z'inkomezamihigo zakoze umukoro wo gutoza urundi rubyiruko mu karere ka Burera. Aba nabo bishimiye ubumenyi bahawe n'abakuru babo. Natwe intore abana mwatumye hano twishimiye cyane byinshi mwatugejejeho cyane nk'inyigisho mwagiye muto harimo siporo, kwiyereka ndetse n'ibiganiro mwaduhaye urere mboneragihugu. Muri siporo byadufashije cyane kuko twigiyemo byinshi siporo
twigiremo akamaro ka siporo cyane nko kugorora ingingo tukaruhuka neza mu mutwe ibyo byose twabishima turongera kandi tugashima ikiganiro urembo n'iragihugu twahawe twigiyemo gukunda igihugu gukunda igihugu cy'u Rwanda kandi umwe mu rubyiruko rwatojwe yagezaga ijambo kubabakiriye twiyemeje kandi gutoza urubyiruko umuco wo gukora siporo kuri bose ibyo bizadufasha kugira ubuzima bwiza buzadufasha nanone kandi kubaka igihugu buri wese nta makemwa afite umuyobozi w'akarere ka Kicukiro Bwana Paul Jules Namage nawe arahamye imihigo ndagira ngo mbemerere nyakwa ministre w'urubyiruko n'ikoranabuhanga kw'imihigo bahize imbere yanyu n'imbere yabo bameye bari hano bose twagize yacu kandi tuko tubiyemere ko tuzashyira mu bikorwa ngo dusanze twese imbere nyuma yuko abayobozi b'uturere bahamye imihigo ministeri y'ubutegetsi w'igihugu yishingiye imihigo y'urubyiruko e ntango urayinywa ari uko wiyemeje ku rubyiruko rwose uyoboye iyi mihigo mwahigiye aha n'indi mutahigiye muzayihigura niba wumva ushidikanya ko bitazashoboka nakugira inama ko iyi ntango utayikoraho ariko niba wiyemeje iyi ntango iraba igihango uri bubukoranye n'urubyiruko rw'u Rwanda n'igihugu muri rusange imbere y'aba bayobozi ibyo mbivuze mu izina ry'intore inkuru y'ikirenga izisumbye intambwe niba uri tayari yifate yentore mwe nimukenyere mukomeze intore z'u Rwanda mwe Eli mukenyere mukomeze Enkomeze mihigo mwe Eli mukenyere mukomeze Imihigo irakomeje